Uyu ni umubyeyi witwa Nyirahabimana Amina ndetse n'abana be batuye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo mu kagari ka Gasharu bakomeje gutabaza nyuma y'uko umwana wabo w'umuhungu uri mu kigero cy'imyaka 30 y'amavuko yaje gutwarwa n'inzego z'umutekano witwa Nitegeka Ibrahim mu masaha y'igitondo bagerageza kubaza igitumye atwarwa n'izi nzego maze bagakubitwa nk'uko basobanura uko byagenze. Byagendekeye muri kino gitondo abantu bazindukiye hano bafite imbunda bazabonye babiri kwiswa Ibrahim ndavuga ngo yakoze iki ngo nimubaye icyo yakoze arakizi batwambura telefoni bakurikiye barabonga gakecuru uratubona baramujyana tuzo bamujyanye ariko bafitanye amakimbirane na boss w'umukoresha bambaye sivile nkaba bazayakoze iki ngo narakize banga ko agenda yambaye bamutwara mere nk'abamushimuse mbo urabona uyu mugabo witwa Jean Pierre akorera mu kigo cya Field Adventiste mu wa karindwi nabo umuyobozi wabakuriye niyo n'icyo cyicaro gikuru cy'abo gikuru ako no mugabo yamaze gukorana abonye kumugeze makugezemo amafaranga menshi we agushakira icyaha gushyiraho urumva mu rukuru wanje yamaze imyaka 7 bakorera ivuriro ryatangiye hari rinda rikura kugira no bazanye umugongo bakorana urumva imyaka 7 ishize na kontri igezamo ha ya mu bihe byo gukora yazaga muri off ndwe akajya ku kazi yakora bicyunde bakorera mbo ya chef wabakirina chef wakirina ko apari ibyo ngibyo akamaye ndi service yo kumwegereza imodoka yego cyane biri kumvikana rwose ko ayo mafaranga yaramurimo ntayo ni inanda ryo kubabwa ati ni umuntu ajya kuturega adutandukanye azatwaka amafaranga menshi reka nge mushakira ikirego mushyireho munana mufungishe bwo nabona guhaba bakamurekura nagaze yakurikirana ikibazo cye ni rwo rwombe bonamo uko muri iki gihe niko bakoresha benshi iyo banya kugiza amafaranga menshi si bo bose ni bamwe na bamwe niko babigenze basanze aryamye binjirana n'imbunda bamubwira ati witwa Ibrahim ninde bazamukubita inshyi bamusohora vuba vuba bamubika amapingu bamushyira mu modoka n'uwagereje gufata plaque namba y'imodoka uredi ni guhoterwa havamo no gupfa niba umuntu ateye gukubitira aha abantu bareba aha atareba baramukorera ibiki bamukubise banze ko yanambara imyenda batangiye kumukubitira mu rugo iwabo mu buriri aharyamye nimba bamugejeje bamufite uburenganzira atabasha no kwivugira umva n'izo mpungenge dufite zinakomeye yego bamubwira ati turakurasa n'udukurikira turakurasa wajya no gukurikirana cyo ati n'umurikire na kurasa kugeza n'uwo giye gufata nimero z'imodoka bamukubise inshiza mu maso na telefone barayitwara bakomeza bagaragaza ko bashobora kuba hari ikibyihishe inyuma akaba ari bo bahera bagaragaza ko bakagombye guhabwa ubutabera ndetse bakabwirwa naho uyu mwana wabo yajyanywe n'izi nzego z'umutekano ngenda saa kugira ngo umwana amenye icyo yazize mu buryo wafashwe ngo ni uburyo bw'akarengane yatwawe nabi kandi ntabwo nzi icyaha cye ndagira ngo bo ahakora ako kazi bambwire hware niko safite ndimenye icyo umwana bamutwariye dusaba n'ubutabera kuko umuntu wacu urumva yashashimutwa nigeze bamamaga kuri ribu nganga kwitaba icyo ni icya mbere ari bose we nawe nigeze kujya kumurega ngo yange kumwitaba kumubwira gusa ngo nkuru ngo ujyane kuri ribu imodoka imujyana si y'ubuyobozi si y'akarere si y'umurenge si na ribu ubwayo wagashaka kumujyana ku giti cye urumva n'izindi mbaraga ziba zishe nyuma bashaka gukoresha zabize amafaranga z'abantu baziranye bakomeye ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru twagerageje kuvugana n'inzego izo arizo zose zirebwa n'iki kibazo yaba polisi y'u Rwanda ndetse n'urwego rw'ubugenzacyaha ribu mu Rwanda ntibyadushobokera iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha Remi Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo icyo mvuga ko yishingikirije kandi nahagazeho ni uko umugore we afite imirimo muri ribu n'umwe mu bakozi ba ribu urumva no kohereza abantu bambaye sivili ashobora kuba ari umugore wamwoherereje bitewe n'imbaraga afite muri ribu akohereza abo bantu tutazi ibyangombwa byabo badafite ibibaranga bakaza bafite imbaraga ngo turakurasa bakamugera ku rwego ko izo mbaraga afite zimuri inyuma ni umukecuru ukora hano ku ruhande ugira impuhwe abayikuru ba Nyambitsi usagira impuhwe Nahagana saa moya z'igitondo nibwo ho mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Nyamabuye nibwo umugore witwa Umurangamirwe Meriene yaje kujya kunywa inzoga mu kabari kwitwa Gilbert bikaza kurangira abuze ubwishyu maze Gilbert nawe agafata umwanzuro wo kumwambika ubusa kugeza no kumwenda w'imbere uzwi nk'ikariso nawe akawumukuramo maze akamusohorera hanze mu baturage nk'uko uyu mubyeyi avuga uko byamugendekeye kugira ngo ashobore kuba yakamburwa ubusa ngo murimo mu 800 ya mera ndamubwira ngo oya ndamubwira ngo 800 yawe arangije aramwanga ngo hoya
Oya ngo reka ngo nibine maganira nese maganira avamo bine maganira nuko byaje banyamba imyenda yose barayitwara na telefone ya make make nagiye mfata muri kora Oya n'umukecuru ucuruzi ntarabyava kumpaye umwenda wo kwambara n'umucuruzi Bamwe mu baturage babonye iki gikorwa bavuga ko bagize agahinda gakomeye bitewe n'uko ibice by'umubiri by'ibanga by'uyu mubyeyi byari biri hanze bakagaragaza ko Gilbert atakagombye kuba yakora iki gikorwa cyo gushyira ubugambure bw'uyu mubyeyi hanze ku mafaranga 4,500 Nitwa Nimo Mayenadina Njye nafashije uno mu mama amusoye mu kabare yambaye ubusa Jenye imara kubona bamuheretse asoka hano mu nzu bamuhetse nk'igitumba tumba pe Nkimara kubona muhiritsa ari kugaragurika no yambaye ubusa nge nabonye abatwe babyeyi ari twe turi guseba nibwo nahise nkenyurira isharupe nari nkenyeye ndayimukenyeza ariko pe nabeshi ibi bintu birababashe birasebeshe kubona umuntu w'umumama yambara ubusa kumugaragara imbere y'abana imbere y'urubyiruko imbere y'ababyeyi bagenze n'imbere y'abapapa birababashe birasebetse ikintu nzi neza numvishije mu matwi yanjye nuko ngo yaziraga 4,500 ngo yanywereye ikintu kigomba gukobwa se nubwo yaba yanywereye 200 cyangwa se 100 ni ngombwa twambika ubusa twebabyeyi twe nitwe tuba twambaye ubusa suko ari we wenyine aba yambaye ubusa nitwe babyeyi tuba twambaye ubusa baba dusebeshe pe Ikariso ntayo yari yambaye ninge namwikenyereje hano hari beshi babibonye nta kariso yari yambaye byose babisigaranye mu nzu nta kintu yayambaye ninge namwikenyereje nari mpagaze hano mbona umuntu bamuheneye ntuye hanze hano nibyo gusa mbonye uyu mukobwa duruye ni ukuye mwakashari ahita mutwikira tubona amabuno n'ukuri kwibana Turababaye asotse amwambutse yatawe ngo yanywereye iwe simbizi urumva yamwambuye ubusa yari yamwambuye ubusa rwose uru rugomo ni rubi rwose rwe guhanirwa uriya mugabo ngo uriya mumere yamwatse inzoga z'ibihumbi 400,000 niba atari 400,000 ni 460,000 yanyweyemo peti mitsingi ngo eshatu ariko binakorewe uriya mugore ntakaba n'uyu mukobwa n'uyu nguyu dore niwe umushyizeho agatambaro dore amukubise hasi rimwe arongera amukubita hasi cyane yambaye ubusa abantu bareba ngiye nari mpagaze hano n'abo bagabo bose barebaga rwose ariko ibintu nsanze aha ngaha mbonye ari ibintu bidasanzwe ndetse biteye n'isoni biteye n'ubwoba bidakwiye kuba mu rwego mu gihugu aha ngaha aho usanga umuntu w'umudamu mama ufite imyaka ikuze bigaragara ko ari n'umuntu w'umubyeyi bamufata bakamuhindura nk'imyanda nk'ibishingwe bakamunaga hasi njye mubonye bamukuyemo imyenda ndetse bibaye ngombwa telefone yanjye ni kubaye nk'ishyamo umuriro ndanamufotoye mu buryo bw'ibanga ifoto yabo naza kuyibereka bibaye ngombwa nyuma muri rusange rero ikintu mbona cya mbere kibitera hano kano gace buri muntu wese asa nk'ufite ububasha bwe n'undi muntu ugasanga yihaye ububasha hari abantu batavugirwamo hari abantu ubona basa nk'abantu mbega bategeka abandi ku buryo impamvu mbivuze natekereje ko wenda hari abaturage bamwegera bagahita bagira ikintu bakora bakamwegera cyane ariko ukabona hari abandi bavuga ngo yango uriya muntu ngo arakomeye ngo ubikoze ngo yabaye umusirikare ngo yabaye iki noneho ukumva ko bafite ubwoba kandi hari abantu benshi cyane ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru turi muri aka gace bamwe mu babyeyi bari bagikomeje kuvugira mu matamatama yuko ibyakozwe n'uyu nyirikabari bitakagombye kuba byakorwa dore ko n'uyu nyirikabari Gilbert nawe yahise yirukanka ndetse n'inzego z'umutekano kugeza ubwo twakubukaga muri aka gace zari zitari zabasha kuba zaza kugira ngo zishobore kuba zakemura iby'iki kibazo cy'uyu mubyeyi wari wamaze kuba yakambikwa ubusa n'uyu nyirikabari Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara Nabasigajwe inyuma n'amateka batujwe mu mudugudu wa Tetiro akagari ka Micinyira umurenge wa Mudende wa karere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikishijwe no kwamaze bubakiwe ngo akomeje kwangirika umusubirizo
amazu garatobaguritse abaturage bari kuri abadutera amabuye none babatera amabuye amanuza amabati gakamenagurika ugeze no munzu imbere ukareba ntibitobagure gusa urimvura iguye ntiwareba harani nko hanze umva garashaje kameze fo bakomeza bavuga ko ngo aya mazu yamaze kwangirika ku buryo bukomeye ngo ku buryo batuye umwenyenge n'umutekano wabo mu ijoro imbeho iri kurara iri kutwica nta kambetse nta kantu tugira mu nzu dutunzwa n'amaramu none abandi gituma bari kumubakira nk'uyu mudugudu gwabaye gute kandi perezida Kagame yavuze ati rwose bazamura abantu babagira neza hanyuma dukomeza twitwe n'imbeho ngo twubake wamaze tumezeho nabi umuyaga abana iyo umubyeyi yavuze ati aramwibarutse ubwo ni ukumushyiraho ibikoti byinshi bitewe na wa muyaga kubagunyuzemo ibi bibaho uruhinja rukabona kugira ute gushyuha natubonye neza inzu zikabona ari danje bya bikoti ntitwabigereka kuba rwa ruhinja na none bakomeza bavuga ko ngo ubuyobozi bwabiringagije ntibubiteho ngo nabo bubakirwe nk'uko abandi bari kubakirwa amazu meza kandi ajyanye n'igihe uriya ugeze muri bugeshi ntabwo wamenya ko hari abasigajwe n'amateka bahaba ariko ugeze hano haje abayobozi bakuru bakirebera ntabwo wavuga hano ngo harangwa hano ni mu baturage nawe kandi amaso gari kukwihera babayeho neza babubakiye amazu bye amasima iki ntiwareba ibyikoni imisarane ntiwareba ukuntu babagize neza na za matora barabahaye ntiwareba n'amaringiti byose ntiwareba naho twebwe turaraga mu bishababo dore ngaha niho turyama tubayeho nabi nta mikoro dufite nta kintu turiho ubu ngubu kubaho kwacu mbese twebwe tubayeho nk'inyoni nta kintu tugira nta mikoro tugira imfashanyo nazo tubona mbese iyo bavuze ati batuzane nk'akantu barakaturya nanone bakomeza bavuga ko ngo ubuyobozi bwabirengagije abayobozi ntibatwitaho reka reka ngaze ngo bavuge ati baturage banjye mwaramutse reka reka ntabo abatureba kabisa nameya nawe afite televiziyo nawe araba ari kubireba ukuntu twababaye dore rino ni idirishya dore idirishya ni umwenda ireba rwose ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Murindangabo Eric umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mudende yadusubije muri aya magambo agira ati muri gahunda dufite amazu 20 n'imwe tuzabubakira muri Human Security ubwo rero ahubwo umuntu yashyiramo imbaraga aka kanya ni uko umuntu yashyiramo imbaraga mu kuba yababonera aho gucana hanyuma umuntu agashaka akareba uko yakora ubuvugizi ku buryo izo nzu zasanwa noneho zitari bwongere kugira kwangirika mu byifuzo by'abaturage ngo niko bafashwa gusohoka muri ubu buzima bibabayemo Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.